ariko sinibo oya ukuntu kanura nk'umuti wapfire ku rutare rwose nakuntu wabutari umujura nuko narabiretse pe wawe arigeze wibaho yego ha wibaga ikire wibaga iki nge nibaga imigono ugize ngwi ngo nyine nyiri umwana nigeze kwiye umugono meri mu rumibere ukurwa nyawo mu gigano nako kaje gukira nawe demu bifukuze byose cyo cyambaye nka ko sunne zo kawutane zinga yego iri tahe se kora ndi sunne yambaye imyenda ngaho cyakaye ko ntari kubona mwabantu umwe iri he reba neza sinumvishe sone yayo ubu ndi imyenda buri kije nyashe umuntu ubu sinigisase yego wano wundi I'm going to go to the house. Gira bumva cyangwa mbwire ariko tubuza kumwita gutatugurira wo twongerwa amafaranga tugomba kuyanywa ama tukayaryamo amana umva rero wagikecuru mutagira ngo wenda mwarongishwe ngo mugire ngo muzajya mwihemba agira umuntu ngiye imbere yawe kandi ubirukanisha ni njyewe niza imbere yawe ariko nje nshobora kubirukanisha mukava muri iki kizi muranyumva njye umva ato please Genize mbere ya nyungu yubite kujya zimu. Ako bundi bwo muzongo uvugisha gutyo. Uramugeza se direct. Ni directrice murabari. Iyo mwifata mukankangara gutyo ntaso ni wamufite. Muzi ko nge nahamagara na ribu bakabafunga we maskin. Ngo witugura maskin natwe maskin twayise. Ahubwo ngenje kuri telefone yange abanyeshuri bo wemeye kuba zahima. Banza ubwira impamvu mu kimwe inzoga muri iki kigo. Nuko twongejwe mana. Inzoga twe twayimaze mu nani imbere ga nani iri. Nese uko nirimo. Nese yo macupa muri kuyabungana ni imitako muzaje. Okay, aho yadushira none uze kutonja kutubana n'abanyeshuri. Ni kuzonja kuzituba. Yabika se nje wazinwe. Wambwa ko. Kuko numva tukanga mana. After the promenade ko dufite ya mutabona mwarongejwe rero buriya mwakubiwe kabiri nje nkubirwa gatatu mbarushi peti hano muri iki wamaze ukomeje kunyirega ho gusa nawe nago ugomba kudukanga mani bagwa nabaga rimbuga kubura imyanda nako se kugora inzoga soni wajeza tukajya nawe nako ukanwa gacupa niyo mpamvu utabiri wabuzenguruka mu kibuga amacupa wagira ngo ni cyo kivuye nyine nyiri umwana nigeze kwiye umugono meri mu rumibere ukurwa nyawo mu gigano nako kaje gukira nawe umva ukuntu kana nk'umuntu wafashwe mu ndobane cyangwa se urunyaga rwafashwe mu ndobane nakuntu waba utari umujura wowe ahubwo nibindi wabyibwe usije ni telefone ya mwarimu urasanga utobora n'amazu ya rubanda wambwa ko ndarengana ariko sindi umujura ariko umujura yari papa none se abantu turayi gusangana ahubwo vuga ngo mwene samusurugo yavukanye isumbu umva tujya kugusaka turabi kwa telefone ishyira ifite isake rwose ibaze ko nta rinzi kare n'ikinyeshuri cyo muri iki kigo umunyeshuri wa ibi bivandi biba byarashe mu kigo rya ariko kuntu gisa wabanje ukagikora ingaruka amazi va rero nge hari abashitsi nari ngiye kwakira abaturutse ku rwego rw'akarere ubwo ndumva mwakomeza mukabikurikirana icyo cyose kumenyesha umwanzuro byawe wavuye muse byo I'm not going to be able to do it. Reba neza sinumvishe sone yayo ubu ndi imyenda buri kije nyashe umuntu ubu sinigisase yego wano wundi se ngabo ndebera nk'uyu muntu kwe hasi vuba hasi reka nkubwire ntabwo njye waba You know you can be prosecuted for that! Hey!
ngiye tujyana gikubitira hari ko umwana kiba gifite mwa wi je nago nagikora simbe igikwa cyacu kuri no gisebye hasi yebose cyari igicucu akose nkubikini bagitaje kwiba telefone ya mwarimu ubigisigase kugira ngo kinyaze imisoro yari kigiye cyaba cyaba cyose nkubwo uri umunyeshuri nyabaka ariko sumvirise yuko nari nyitije ubundi arundi rwango rurimo asa wakintu yana terakomeze ko wange hasi kawutera ngo nawanditse ese wayiterekaga hasi uyo wiko bashobora no kuyiba wa mugengaho sinye naguma guterana amagambo nawe n'ubujura bwawe Kena dore gitareta guru papuro ahita nakwirukana kubyo nazongera kubona kugo siki kuno cyagondetse bikaba tumuri kiri kiri n'ubundi cyo kubisa umugere mutamwa amugere ndi kubisubanya mama bebe cyanda kwirukanya gaceze eh kubera iki se uje nyita boss cyangwa utawinga utahe yego boss ah oh umva nibyo amashaka kubona eh eh eward umva se murezi eh nagira ngo usore ibintu byose twimuke kumaze kubyimba ntabwo nagoma kuba muri geto ingana gutya n'amafaranga membwama nibyo nibyo pe abakozi binjije ntago bakigezweho what twambere twa utahe kuko ndashaka umukozi urangije turoko are you sure Emmanuel babuja mbabarira ureke kunyirukana kubera ko nta kandi kazi nabona tu umva wowe kabona ugize ngo umwezi wa kwa Yezu nyine muhengeye ntago ndi Yezu ma you know what I need to tell you no GCSE no A level you know you can be prosecuted for that Aso amureze unyomeka nkande muri make. Kenu utinyuka na mama kana mu kivugirizo wa mugenga. Ako sinwa bigembe nakwiruka nsona nagubona ko ngukeneye koko. Umva bro, abanyarenge kuri mama w'abapapa. Ako sinya kubyaranya kugira imana mwarimu wanyumvisha koko. Umva rero ngubwire niga. Warambwe ntago turi mu rwego rumwe, ntangire ubwo ikintu nkubwiye ngo. Faka. Yesu. Wambabariye rwose. Umva Samsoni. Nushaka yagaragura mu mazira ntoki. Ke na satimanye gufitiye. Umva sindagukunda wenda pfikije. Faka nagwe wayiboye. Umva ndagiye ntazo ngira kuva mamagara nundi munsi uzaje wamagara nyoko. No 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 no. We ninde wapuye ninde? Aje ni karabaye no niko se muhu uri umusazi cyabahanzweho na roho mbi nuko inakundanaga na mwarimu wanyu ariko nagakiye nkunda ariko nge ndi kubona nantu ubwenge ugira nuko inataza ndastara ariko nundi gihugu kidakubita imbwa byorora umusega umva kadoza naho ngaho gitano tubanze dukubita uno mugingo gasia waruje gutereta mwarimu ariko ubundi agacira abarimu basigaye bafite wowe rafa wongo shangwa numurengwe uburi kubigukoresha ubwo suzagira umunwa kugeza rya Wambwako. Niko abakobwe bangukano garukano. Garukano. Kabaye. Garukano. Kaje kumwe. Ako akakobwe ntawe uragenda uzunguriza yibuno nyurano wikaraga wikaraga ukaraga ibuno ubundi ni mubiki wasaze cyane. Iyo ndizunguje se si ryanje. Umva, nawe yatwashaje gufata kudufaranga none mutangiye kuza mutuzunguriza amabuno kugira ngo mubone ko mudukwira ariko ayangeye ntawe muzabona. Umva nkubwire genza gakeya kuko nagariwe wenyine hano ubufite amafaranga by the way umva ubuntu bwo kuza mukaraga amabuno ngo nuko twatangiye kubona amafaranga ifaranga ryanjye ryo muzariwa na mwari vuni kiri kumva nta mukobwa n'umuzi ara ku ifaranga ryanjye ninde zakubwiye wowe ko duhangayikishijwe no kubona amafaranga arahari icyabazanye nuko igana gari kwirwa mugenda amazumuzunzu ngo zamabuno mbere y'abari muri kumva neza nuko nyine jyu bimenye none se uzamfata mbuze kugenda nzagunza kuza kugenda ariko ugomba kugira ikinyabupfura cyo kugenda neza ntabwo hano baje kuzunguza amabuno ku kandi ubuntu buzunguza amabuno nkamwe nimusanga muba nk'abanyuma mu ishuri nuko nyine di ubwo ubundi hawe ga ntumwanyu wasanga rimwe ngomba mufata amazero ya buri munsi genda ukaragibona uranyongora uranyongera ndi hano hano ni muri bate waje kubyina cyangwa ni mukabyinira ariko ubundi umushiho ufite nuko nakibuno ugera ufite udutafari wagira ngo ni imbaza ibyo bikureba hiki nimba nakibuno ufite ndamaze kuko ngende umusore urikumva ibintu urajye kuza mukaraga amabuno imbere yacu ngo nuko twatangiye kubona udufaranga ibyo bintu mubyibagirwa uwo namwe ari munumuzi abira kumukura amafaranga dufite imiryango tuba tugomba gutunga
ahubwo subwo wicarisha iki kinkoraho ndabizi ukatamutse kamuze ukaramuka kamweho bitanu uri kumva va mu maso urasubira mu ishuri kamutse kanyikaraze ko akomeza kunyikarago mpaka kamweho nk'iya bitanu ariko ubundi kabanze nkubaze ubundi ko nahindi kujya muri karase ungaruye hano gukora urakagenda ubose urakagenda ubose se nyuma yo kugenda ukaraga mabuni imbere yangira ukumva ariko kwihanganira kugenda nakubwiye umva this way ugira ibikora leta kurebe hasi kanisubire muri karase kagende ganda. You know you can be prosecuted for that. None burashaka kuduku. Nikuri abitangire rega. Nikuri. Ariko se mwa bimeze bitubundi sha. Ushize nigisha wari wagihagana he. Sha ubushize se ubushize nyene naye nasohotse. What? Ubuse bwo rugiye. Teacher reka nkubwira ahubwo namenye amakuru ko babongeje umushahara. Tumeze neza ariko hani kibazo gihari. Hari ibinyeshuri byaje biba kwa directrice. Ibaze. Umva ni ibijura byanyimbye phone man utambwire ko cyagitabo cyangwa ko bakibye yego ko man ntabwo umuntu uje unyibangwa meze twaragifashe urumva cyifite cyari kikenyeye imyenda 70 kinyeshuri niba ari gitsinze abantu bagikuye kuburyo uriya mwarimu ajya yigisha nkabiri gusa nago byanyinjira mu ishuri nge nange nandi kujya muri karase yego sha reka dutambikane nawe kango yarekeze shanje kugukozamo kozamo igicupa I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Gratien, come on, fatta. Gratien, now we're